Yes, reka nizere ko mumeze neza. Tugeze muri wa mwanya n'ubundi tugiramo abakunzi bacu inama baba baratwandikiye. Nk'uko twabisezeranye rero tukaba tubinyuza kuri YouTube channel. Abagenda batwandikira n'ubundi ni kuri ya nimero 0786575824. Reka rero tugire inama n'uyu mukunzi wacu watwandikiye. Uyu nguyu yitwa Divine, akaba akundana n'umusore ndetse bakaba umusore niwe wangirijeho ikibazo, ariko ngira ngo nk'uko mubibona amazina ye ntayasibye, nk'uko yansabye ko ntaza kumuta hanze cyangwa se ntaza kubishyira ku karubanda. Amazina ye ntayasibye. Rero mwumve ikibazo cye kuntu kimeze. Yaranyandikiye aragira ati mwaramutse. Ubwo ndimo ndabivuga uko yabinyandikiye. Nitwa amazina ye ntago yashatse ko tuyatangaza. Ati mungire inama, nkundana n'umukobwa nakundanye n'umukobwa ansaba ko dukora ubukwe kandi nta bushobozi mfite. Mu by'ukuri uwo musore nta bushobozi afite, ariko umukobwa bakundana amusaba ko bakora ubukwe, ariko uwo musore afite uwo nakita nk'aho ari mukuru we, ni umuhungu bavukana. Umuhungu bavukana yitabye Imana, ariko ntabwo umugore we navuga nk'aho akuze, aracyari umujene mariye, aracyari mutoya. Rero yanyandikiye, ubwo ndimo ndabivuga muri make kugira ngo nk'uko twabisezeranye ko tuzajya dukoresha iminota myinshi, murabizi ko akazi kaba kabaye akazi. Yaranyandikiye akomeza ambwira ko uwo mugore wa mukuru we yifuza ko bakundana, ndetse rimwe na rimwe niyo bahuye uwo musore cyangwa se iyo uwo mugore wa mukuru we ahuye n'uwo musore, ntabwo uwo mugore ataha ngo asinzire, ntagoheka muri make. Kandi uwo musore afite umukunzi, ndetse yewe amusaba yuko banakora ubukwe, kandi uwo musore nta mafaranga yo gukora ubukwe afite. Agira ngo burya nujya kugira umuntu inama ujye ubanza wishyire mu mwanya we. Rero yaratwandikiye, niko ikibazo cyiwe kimeze, ndagira ngo dufatanyirize hamwe. Ariko nk'uko nabibasezeranyije, njyewe muri video ye ndi kuyikora ntanga verisiyo yanjye. Njyewe namusubije ngira nti mu by'ukuri nubwo ari umugore wa mukuru wawe, nibyo ntabwo yari yagashaje cyangwa se yagakuze, ariko nanone tujye twibuka yuko igihe cyose mwahura n'ikibazo mwakitana ba mwana. Umwe avuga ati nagusanze uri mu rugo, undi akavuga ati n'ubundi nanjye nagushatse ufite ibibazo. Ubwo urumva rero haba hariho kwitana ba mwana igihe havuka ikibazo, ugasanga n'ubundi birangiye nabi. So njye namugiriye inama yo kwiyubakira ibintu bye bishyashya, ndetse akava ahantu akubaka ubuzima bwe, kubaka urugo rwe. Njye niyo nama namugiriye yo gukomezanya n'uwo mukunzi we, kabone nubwo nta mafaranga afite, amafaranga babyigaho bakareba uburyo ki azaboneka. Namwe rero muraza kudufasha mutwunganire, ariko nanone ndi kubashinza ko muri guceceka cyane, mugerageze muvuge tubabone. Murakoze cyane.